nyine numva inzoga zibaye uburyohe. Muri icyo gihe imyaka 14 yego birangira umukobwa tubanye turarutse umva ndararuka nyine birenze nyine kwako nari mfite ubushyuhe bwo kwishakira amafaranga. Numvaga yuko nyine nta kibazo, gahunda ari yo gushaka amafaranga kandi numva ko nzanayabona kuko nta mafaranga nasubizaga inyuma. Nta mafaranga nasubizaga inyuma kandi amafaranga kenshi ni nawe wanayansabiraga. Kuko twabaga turi kumwe n'inshuti yanjye nyine twicaye, akaza abahungu kwako we yarabamenyereye, tukabaganiriza tugashiduka twabaganirije turi kugenda mu rugo. Ubwo mwabaganirizaga gute we kuri iyo myaka? Waganirizaga gute iki umuhungu kweri? Nyine baramubwiraga ngo koreta kano kana ni keza, nanjye ngaseka. Kano kana ni keza, nanjye ngo noneho bambwiye se nako kari mu kazi. Kari mu kazi kuko uwo mukobwa yitwaga Koreta. Yarandekuye meze neza cyane rwose. Nta n'umuntu wakekaga yuko iyo myaka nari nanayifite kuko yari yaranambujije no kuyivuga. Arambwiraga ngo mvuge ko mfite 19. We yari afite ingahe? Yari mukuru kuko yari yaranabyaye. Uwo Koreta yari yarabyaye. Ubwo nyine nimba bari bamuhaye nk'icumi yamaga 2. Nimba baramuhaga 5 yarambwiraga ati nyine ni 1000 tugiye kugenda turye tunywe tugaruke. Tukarara mu kabari gutyo. Umukobwa rero 2017 nza kuzashwana nawe. Mupfuye iki? Twari dupfuye umuntu twajyanye ahantu i Rwamagana. Tugezeyo njyewe numva yuko twahagurutse ambwira yuko ngo umuntu agiye kumanga 9,000 nkaryamana nawe. Noneho nawe akambwira yuko ngo bari bumuhereza 9,000. Noneho uwo mugabo wiwe bari kumwe kwa ari nge nari mutonya ndi nakana. Uwo mugabo bari kumwe yari yankunze, n'uwo turi kumwe nawe yankunze. Noneho uwo bari kumwe yafashe nimero yanjye mu kimbo cy'uko amwoherereza kuri telefone y'amafaranga, ayohereza kuri telefone yanjye. Noneho we yohereje amafaranga arenze ayo ngewe nakoreye. Ubwo yakoreje angahe? We yamwohererejeho amafaranga 70,000. Ngewe uwo mugabo amereza 9,000. Wihangayika, habonetse muganga gakondo utanga ubuvuzi bw'umwimerere kandi bushingiye ku bimera. Nahivurije umwijima, mpivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye. Bankoraho riraka nabahanga pe. Waba warabaswe n'ibibazo byo kwikinisha bigatuma amabanga y'abashakanye atabasha kugenda neza? Tambuka tugukiza umuze nawe ubashe kunoza amabanga y'abashakanye. Mubona nahoranye ikibazo cyo kutabyara, ajya ntekereza ko narozwe, nyuma naje guhura n'umuganga aramfasha ndakira. Ubu nanjye ndi umubyeyi. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro rigana baramfasha, icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension. Ubu ngubu n'umuzi kubivuza indwara nk'umwijima, impyiko, rubagemande, amibe, igifu, kubyimba, prostate, umutwe, imitsi ndetse n'izindi. Namwe nimutambuke kuko mwashyizwe igorora. Kuba ari imahanga namwe mwihangayika mwibaza uko imiti yacu iraza kubageraho kuko dukora na DHL tukabagezaho imiti yacu kandi mu gihe gito cyane. Amazina yose na yahe? Byukusenge Claudine. Byukusenge Claudine. Iyo byutse urasenga buri munsi? Iyo nibutse. Iyo byutse gusenga ni gusenga. Byukusenge Claudine yavukiye he, yakuriye he, yageze kuri Kigali gute? Navukiye mu karere ka Karongi mu murenge wa Rubengera. Yego. Uvuka mu muryango w'abana bangahe? Mvuka mu muryango w'abana 4. Wowe uri wa kangahe? Genda umwana wa 2. Umwana wa 2. Wageze i Kigali gute rero? Nageze i Kigali nshutswe cyane yuko nabaga kwa mukecuru wanjye. Mama wanjye nawe wari uriho. Nyine umwana twiganaga yaraje i Kigali, we atuye bwe tukiri abana. Ageze i Kigali arongera aragaruka, arikagaruka yaratoboye amatwi, yarasutse ibisuko, yambaye n'ipantaro. Twebwe iwacu ibyo nta byahabaga. Dore nawe warapfumuye amatwi, waranasutse, wambaye n'ipantaro.
muri make ubu nawe ushatse wagenda ukayobya benshi bikarogi wowe none uri no ku kirinete wabona we nta n'ikirinete yari afite oya ntago yari ayafite wowe wambaye n'agakufi mu ijosi yari adufite we twinshi dore none wambaye n'utundi ku kaboko wambaye n'agakoto k'umutuku kajyanye n'agapira wambaye twakomeje story nuko nyine duhura iwacu banamye gutema icyarire cyo gusasira inka nigaga mu wa kabiri icyo gihe segonderi primaire nari umuswa cyane nari mfite imyaka 12 uri umuswa wabaga nko kangaho ubwo ntago najyaga no gufata birote wigaga mu wa kabiri primaire nigaga mu wa kabiri primaire umukobwa w'inshuti yanjye Nosi yatava i Kigali yambaye ipantaro yaratoboye amatwi isuko biri ku mutwe duhuye ngiye gutema icyarire niko Claudine aturacyari mu cyaro namaze ati mbabarira uzumbwira ukuntu Kigali rero bimeze ati twebwe i Kigali amaringi twarayahaze supadipe twarazihaze amaringi ubwo ni iki amandazi ati bisuko biraca umutwe ati ipantaro dore ndambara ati be ntago ujya ubyumva ati ngibi ntago ubibona ati twebwe i Kigali iyo umaze kwagera ubanza gukora akazi ko mu rugo atariho ngewe nabonye na hano basoroma amafaranga ati ibiti by'i Kigali byose byera amafaranga none naha mwebwe biti byanyu ntago byari byera amafaranga namuga ati hoya ntago yari yera tariko rero aho hantu ranjyaneyo rero tenone ubwo ko ibiti by'i Kigali byera amafaranga naje nzi yuko ibiti by'i Kigali byera amafaranga ubu icyo gihe wari ufite nk'imyaka ingahe hari ryari niba wibuka umwaka 12 hari mu mwaka hari muri 2010 ni muri 2011 cyangwa na 11 noneho umukobwa dupanga nyine we amyemeza ukuntu i Kigali ari heza cyane imiceri bayihaze amasupadipa abana bayariye amarindazi bariye bagahembuka nyine nanjye mite numva yuko ibijumba iwacu kwa nyogokuru ibijumba ibiryo ndavuga ati hoya ndagenda i Kigali ubwo nyine nahise mwemeza ukuntu ngiye gushaka nyine amafaranga tukagenda i Kigali kuva iwacu icyo gihe uteguze nayo i Kigali yari amafaranga 1500 kuva i Karongi uzi i Kigali naragiye njya mu aho nyogokuru wanjye yaryamaga mwiba agatabo ka banki kwa ko nari umwishingizi we njya kuri banki kwa ko yakundaga no kunomayo ngiye kuzana amafaranga inka zacu bazifashe njya kuri banki ndi kumwe nawo mukobwa arambwira ati kora amafaranga ariho yose ngiye kubaza amafaranga ariho yose barambwira ngo amafaranga ariho yose ngo nangaye nabwo ni mu mariho yose ariko ngende kinyogokuru inka ze bongeye bazifashe ni mu mariho yose wa 15 15 bya 2011 ni menshi 15 yari amafaranga menshi ikintu umukobwa amafaranga yahise yafata nyine ikintu yankoreye icyo gihe hari kwa gatatu ari ku munsi y'isoko yanjyanye mu isoko ikibirizi agura urushinge arabanza nubora amatwi ashyiramo akagozi birandya yahise no gutobora kumbe angurira ubukomo anteza inzara amahina nuko turangije turya anjyana no kungura supadipe turariga tangurira amaringi turarya turuzuza ngurira n'amatindi ruzura turangije turagenda turatega turaza muje i Kigali ubwo wigaga primaire mu wa kabiri wibye n'amafaranga yo mu rugo ariko njyewe naramugeze ko ninyiba baranyica ati Kigali n'uburyo hera amafaranga uragera yiri joro turarara dusoromye itu yamwoherereza arayafata ubwo nyine yenyemeje ukuntu nyogokuru ahubwo ngiye kubakiza nyine ibintu bigiye guhinduka yego cyane nyine ubwo icyo gihe ababyeyi bawe bari babizi ese ababyeyi bawe babagahe urumva ko wari uri kwa nyogokuru papa yari ari ku wundi mugore mama wanjye nawe uriho mama yitabye Imana pole sana ubwo papa we ntabwo yakwitagaho ntabwo yagupfagaho cyane se oya ntabwo yitagaho cyane kwako cyane yuko yari afite abana benshi cyane yego ubwo nyine twageze i Kigali nko mu masaha 10 ngeze i Nyabugogo birantungura cyane mbona imodoka ziracicikana ndatungurwa ariko se Francine cyana na cyanye na birashoboka imodoka nyine nabonaga yuko nyine imodoka ibyara abana bayo nyine ari izi imodoka wumvaga imodoka ibyara tidori cyana na cyanye na twaje muri bisi tugeze Nyabugogo arambwira ati ceceka hari umupira wa nyogokuru nari namutwaye mwiza
mwifubitse arambwira ati ukuremo rero abantu bina batakubona yuko uri umuturage bakaza kutwiba amafaranga dusigaranye. Ariko urwa rudodo ruri mu matwi yagiye ambwira ngo nkurure rurabyimba biranje cyane yambwira ati handi yagutoboye yambwira ngo nyine ngo igenda gakenya ngo udahuzagurika abantu bahano bakatwiba amafaranga. Najya guhindukira nkabanza kujya najya kumureba gutya nkabanza guhindukira ngo nyine ngo njye kumureba. Umukobwa twe twanariye n'inanasi twayihatishije amenyo ibinwa bye biri kuturya iminwa iri kuturya. Ubwo nyine turaza tugeze hariya Nyabugogo neza. None se umukobwa yanganaga gute? Arafite imyaka ingahe? Yari afite imyaka 16. Wowe ufite 12? Yari mukuru. Yaranageze i Kigali yego. Turaza tuhageze ndamubwira ati cya biti nibi ngibi. Arambwira ati ibi byose urebe na byose byera amafaranga nta kintu cy'Kigali kitera amafaranga. Ati noneho ati nushaka amazi yo kunyumbwire. Ati bimwe by'iwacu tujya kwiriba kuvoma tukajya no mu kivo gushaka amazi kuzijya kuzana y'amazi takaba ariyo tunywa. Kigali ugera ahantu ku cyuma ugakanda buto agasohoka fanta agakanda buto agasohoka na ji ushaka. Nyine numva ko Kigali ari ahandi hantu nyine birenze ukwemera. Tuba tugeze muri Feruje nyine ari haruguru ya Nyabugogo. Ndamubaza ise kino ni cyacyuma. Ni byinshi cyane uracyagenda ubibona. Turagenda nyine aranzembagiza burira twari dusigaranye nk'amafaranga nk'ibihumbi 500. Aranzembagiza burira ugeze nka saa 12. Ndambwiye rero urabona yuko aha hantu hari abantu benshi yego ushobora kuza kwira tukarwanira kuri ibi biti nibonera amafaranga ya mukecuru. Mfasha tujya ahantu hatari abantu benshi uri busoroma amafaranga. Uwo mupira wa nyogokuru nawe ujyaniye kwa ko ufite imifuka myinshi nyine ndajya nsoroma ndunda. Okay. Ndamubwiye mfasha njyana ahantu hatari abantu benshi ku buryo bikera ndahita nsoroma. Turagenda hariya anyuza hariya anjyana hariya ku Muhima hariya munsi y'amashuri neza. Mbona igiti cyiza gifite amababi meza bavomereye cyiza ariko. Ndamubwiye ati buriya rero Francine ntabwo ndarenga niki kirera tibirera nta kibazo. Nka data magarara aho ngaho. Saa moya ziragera ndakihengereza neza ndakireba ndavuga ati ni wenda basha kujya nkikira ndagisoroma. Ndakireba neza umukobwa ariko nzahindukira umukobwa mubure naye amafaranga nayo yayajyanye n'umupira wa mukecuru wanjye yawujyanye. Saa 2 ziba zirageze igiti gitenda kwera aho kugira ngo cyerekere amatara. Umuzi w'ubuzima kuri ubu Extra Power Formula wa muti kabuhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisayidira ndetse ukaba n'ikimenywa bose mu kuvura bikinishije. Kwawushyize kuri promotion. Umwihariko wa Extra Power Formula ni imbatura mugabo ikaba umuti karundura mu kugarura akanyamuneza mu muryango. Wayimenye nta ishidikanyaho cyangwa ngo ayigereranye kuko irihariye kubera ubudasa bwayo mu bushobozi. Naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari nk'umugani. Hehe no kugenda uhungetwa ubabara umugongo uzunga isereri cyangwa se ubabara umutwe. Nimutugane tubafashe. Ukorera mu Gatsata wanaduhamagara kuri nimero zacu 0786 04 04 36. Amatara baraje amatara nkajya mbona ari kunyi. Yari poto. Amatara nyine mbona aratse. Nkajya mbaza umuntu se we inaha nyine kiribwere ryari sigiki. Nkabaza umuntu we kiribwere ryari igiki. Wa mukobwa yamaze kugenda. Yari yagiye nyine ngewe sinamwitaho kuko numvaga yuko byakemutse nageze mu mafaranga. Yego. Yaragiye sinita ku mafaranga ajyanye. Ese ntiwigeze wibaza uti nimara kubona amafaranga ndasubira iwacu gute ndataha gute? Numvaga yuko ngewe yari yanyemeje ukuntu umuntu ugeze i Kigali ahita kira agakiza ni wabo amafaranga maze kuyabona nyine. Numvaga kwibaye amafaranga mukecuru wanjye nta kibazo kirimo. Numvaga yuko no gutega nkazi Kigali numvaga ko nta kibazo kirimo kandi ngiye gukira. Yego. Nibyishuri nta nibyo nari nyikitayeho nyine. Numvaga mfite inyota ngewe yo guhita nyira nyine to. Yego. Nkanibera ni Kigali. Yego. Tekereza yuko no muri ako kanya natigeze nanamubaza ngo turarara hehe. Ntabyo namubazaga nari nzi ko tubonye amafaranga byarangiye byose.
umukobwa reka nyine maze kumubura ndi kubaza umuntu wese ati se kirera ryare si igiki noze kino giti kiri bwere ryare suri kubona uwo mukindo wera kuko wari umukindo ndangije ndamubwiye se none Francine anyuzeye uwuhe Francine wabazaga abantu umukobwa ndi kubaza ugiye guhaha arigendera ntangira uwundi namaze Francine anyuzeye nawe arigendera undi araza Francine unyuze arigendera erega nibwo nayo umutwe nangera kujya mbaza abantu ngo nta mukobwa mumboneye ngo wari ufite umupira utukura mu ntoki ngo witwa Francine ngo nawe tubonye ngo nta nubwo umuzi wari ufite n'imisatsi ku mutwe ngo nawe tubonye nibwo umumama wari uri aho hafi yanyegeraga akambaza se wa mwana we sayi ngiyi wambaye isengeri n'ijipo y'ishuri ndabona n'ivumbi ryakurenze wajyane bwo kiva no mu cyaro sayi uri kumara iki muri uyu muhanda kuko nayo nambaye kontoni muri wambaye kontoni ijipo najyanaga ku ishuri noneho muri wambaye kontoni hejuru uri wambaye iki nyine yari yambwiye ko ningaragaza ubuturage nkambara umupira bari bwatwibe wiyambura umupira urawumuramo nsigarana agasengeri none mbe irankubita iranyica uwo mama ahantu ubu ngubu Kigali warayimenye ibyo ari byo byose aho hantu urahibuka ndahibuka ni hehe dore reba ni hariya munsi ya primaire yo ku Muhima hari akazu k'amazi icyo gihe hari umugezi atari n'akazu ari robine gusa ishoka batanishyuza nuko nyine uwo mama yarahetse umwana ananashoreye n'undi ari umukarasi arambwira ati rero wa mwana we bakwibye i Kigali nibakina bakujugaritse pe tihubwo ngwino unyegere mushyire mu banjye kubera ko ndabona wataye umutwe wo buri bukere wowe urajya mu gishanga cyangwa muri ruhurura nk'abandi umugore rega ndamwegera ariko nubwo namwegereye ntabwo ngiye nari nemeye yuko agiye kumfasha nari nzi ko nubwo ndagomeza igiti nka kireba paka kikaza kwera bikanyamubaza se kira gite ntabwo kiri bwaze kwera cyera igiki ariko amafaranga tisi wumva ko bakubeshye tibakubeshye ntabwo cyera noneho tuba turi iwacu abana bajyaga batera story z'ukuntu baje i Kigali bakabona imihanda igerekeranye ariko iwabo bakajya bababwira ngo iyo mihanda ngo harimo n'ijya ngo ikuzimu umumama nyine yaracurujije bimaze kuba nka saa 4 z'ijoro turataha yatahaga ngo ku Gisozi kuko iyo nzira yaganaga ku Gisozi tugeze hariya ku Kinamba ku mihanda igerekeranye ndangarira ya mihanda umugore ndamubura oya naramushatse ndamubura aho muburiye ngiye nahise numva yuko nyine umukobwa yambeshye Francine nahise numva ko yambeshye ndatangira ndarira koko haza umukobwa w'umusirimu arambwiye suri kurizwa n'iki ndamubwira umuntu yanzanye ambwira yuko tuje gusarura amafaranga none namubuze yitwa ndese yitwa Francine none se iwanyu ni ni Karongi none se wa mwana we ko mbona ukiri umwana mutonya ubu koko iri joro koko uri nahi Kigali ndabwirwa n'iki yuko utari Marine ushaka ahubwo kunyira narahira ndamubwira ati nukuri kose ntago nshaka kukwiba tizana nimero ziwanyu iwacu se na telefone nyogokuru yageraga nimero ngiye nari nzi mu mutwe yari nimero ya mama yakoreshaga kera namubwira ntago na yindi nimero nzi rero tugiye kugenda mucumbikire nimba nuri umwana mwiza buracyangwa utegere turagenda arancumbikira ntago yanyizeye yansasiye mu noza mu kadushe mu kuntu azana imisego ansasiramo arangije aranagafunga bukeye arambwira se witwa nde ndamwibwira none uri kumva wataha ndamubwira ati ntago nataha umfashije wamfasha rwose nkashaka ahantu nkora nkazakura 15,000 by'abandi n'umupira w'abandi n'ibyo abicyura na safa ni wanyu wibye ndamubwira rwose narabikoze navuye kuri banki ya nyogokuru rwose ndamwiba noneho nzi nahi Kigali rwose umfashije wandangira ahantu rwose nkora rwose nkahabona amafaranga aguze umupira n'15,000 by'abandi nase wigaga ndamubwira nigaga nase nago ushaka gusubira kwisho ndamubwira rwose nyogokuru aranyica byanga bikunde aranyica mbabara nunsubizeyo
umukobwa ndangira umumama wo kujya gukora, ariko uwo mukobwa arambwira ati noneho ahantu ngiye kukujyana gukora ntubereke ko uvuye mu cyaro, ubabwire ko akazi nyine usanzwe ukazi ari ubuzima nyine bwagucanze. Arambwira niba kubaza ngo uzi guteka inyama wikirize, niba kubaza ngo uzi gutera ipasi wikirize, ibintu byose wikirize uzabimenya uhageze. Ndagenda mvugana nyine n'uwo mama yacuruzaga ubufu hariya kwa Mutangana, ambwira ko azajya amemba 3,000 bya buri kwezi. Nuko akansiga mu rugo nkateka nkajya no kuzana umwana ku ishuri. Guteka se wari ubizi koko? Guteka nabyo nari nzi, wacu twatekaga ibijumba tukatogosa nyine tukaba tuzi ko ibiryo nyine bibaye ari ibyo ngibyo imboga mukecuru wanjye akabyitekera, ibindi ari ukugereka. Noneho uwo mumama akamereza imyenda ngo ni imfure. Ufura ntabyo narinzi. Ufura iwacu twari tumenyereye yuko nyine bamyenda yanjye nkafura nkayicucumisha ibirenge ku rutare mu mugezi wacu. Noneho ukanika ngacucumana n'isabune najyanye nkanika. Noneho yayima ngo nyifure ubu nkayizinga nkajya kuyibika. Kwako nge nabonaga ifuzi yama n'umwana ngo mwose akabanyakigali iryo yabo bana niyoze nkaya mazi aratari ugushaka koga, ari ugushaka koga. Akana kaba gatinya amazi kagende kuvuga ngo nkakambika imyenda y'ishuri kakajya ku ishuri. Nuko mabuja aho yaje kumenyera nyine yuko nta kintu na kimwe ngewe niyiziye guteka. Umisengira amatsiko kumenya guteka. Iyo waguye gutekera inyama ugire guteka bigenza gute? Oya babanje kuma ibishyimbo ngo nimbiteke. Bamaye ibishyimbo ngo nimbiteke, bame byombo ndakora kwako nyine mfite inyota yo gukora nkabona amafaranga y'abandi. Narakoraga cyane pe. Narakoraga numba ari gukubura bwacyaga babona imbuga iri kwaka n'ibyo mbona binyuzemo nabyogeje. Ntako nakubyoza neza nyine. Ubwo nsigira ibishyimbo ngo mbiteke nindangiza ngiye kuzana umwana ku ishuri. Kigali ho nyene nakubwiriza umuntu guteka ibingi buteka ibingibi kandi mu mufuko w'umucero hari akawunga kari hariya. Nyene aro we abazingo ndibwibwirize. Naho kumbi yifitiye imbuto aho mu kabati. Ngewe nazi ibyo ari byo. Netse ibishyimbo bimaze gupfunyuka nyine ngezeho kugereka nenda kujya kuzana umwana ku ishuri. Ndakugiriye ndagiye nyine aho babika ibyo kurya, mbura imyumbati, mbura ibijumba, mbura amateke, mbura n'ibirayi nzi. Ariko mu kabati mbonamo amadegede. Ndakugendeye mfashe urudegede rwiza ariko mbona ruri buduhaze turi 5. Ndambuye agafuka keza ndatema. Ntemye kivamo amazi atukura. Mbona n'imbere gito watermelon ibyo ntibici. Ndongera njya kuzana ikindi ndatema nacyo mbona kiratukuramo imbere. Ubu byaraboze ababonda bababika ibintu biboze batabireba. Akaba harimo kokombure zose zo ndazizana ragigagura ari nyinshi ndazizana zuzuye akabazi. Ndatemagura zo imbere nkabona nta kibazo zo nkiraho. Ibindi biwotomeroni bihari byose ndatemagura byose mbona biratukura. Ndangije mpamagara mabujari yaramaga telefone karasharamye ngonge mubwira ko umwana yahageze. Ndamubaza se mabuja ko kwe aya madegede yose ndi kuyatema nkabona imbere aratukura ubu zukubora. Yari yibereye nyine kwa yari umucuruzi ari kumwe n'abakiriya. Ati wa mukobwa ntago nakubwiye ngo teka vuba umwana ave ku ishuri asange byahiye. Tenoza nibi bitukura mbiteke. Tinda kubwiye ngo teka vuba. Byose nibyo natemye ndateke inkoni ruzura ndafigiza neza. Maze rero ubwo wafashe watermelon wari watemye na za kokombure ubivanga mu bishyimbo byose naravanze no nabanje kugira ubwenge ngo nse nkaho mbyinuramo nyine nkuko nyine dukuramo inzuzi mu kihaza nkajya nkoramo bya bindi bitukura. Nabikuramo nkabona igishishwa gisigaye cyo naruma nkumva kirarura kandi ibindi byo nkumva safaga wenda biri bwaze kuryoha sanga ari by'ubutaka bw'Ikigali bwaze kuryoha nibimara gushya. Ndangije ndabiteka mabuja ndamuhamagaye ndamugata ariko rero nahishije none ngiye kuzana umwana. Mabuja ari rinete yari afite
yari ari kumamagara akambwira ngo ninzimushyire nkamuga ko nari bubashe kwinyuza mu modoka njyenyine aho bizatindira mvuye kuzana umwana ku ishuri ibiryo ndi kurya nkumva sinzi ibyo ngibyo byabaye imitobe byose byahinduye isura mbese apfunduye inkono tegwa mani ibi bintu wabikuye hehe namwe nta madegede mba amadegede hanyari uko nguko ameze se ndabizi tubu wasanga ari za melone watetse arebye mu kabata asanga karera amakunoza amakokombura asanga yose nayamaze arambaza se kubera icyo utazi otomerone warambwiye ko ibintu byose bizi namwe ngewe nzi ko iwacu duteka ibishyimbo tukagerekaho igihaza cyangwa tutagerekaho igihaza tukagerekaho imyumbati ngewe muri ibyo byose nta na kimwe nabonye ibihaza ngewe nimajiniye ko ibyo ari ibihaza by'i Kigali rwose mabuje rwose umbabarire kandi pe ntago nari mbizi ndanarira nari nzi ko agiye kunyirukana arambwira ati rero nta kibazo tariko ucamo kumenya ubwenge tariko ibindi byo byose urabizi ndabizi rero iriya myenda wafuze tene mugoroba hari ahantu ndajya uyinerera ipasi ndaje ipasi sinari nayibona kuva nanavuka ipasi nese nimajinamo ko ari igiti kiri hariya muri jaride yambwize gutera ipasi ndabizi mawuje nyine nahise njya muri jaride akimara kugenda ndatema igiti kize hari igiti kiba gifite amahwa gifite n'ibibabi bitukura kigira jaride neza mandagitemye ndahaguje nk'uko umuntu atera imyumbati ndangije ncukuza umuhoro muri jaride ndatera utera igiti ntera igiti ndangije ndakubura imbuga ndayicunga neza ndamyetora yamunze amasuko nyagira neza ariko Claudie utararenga ibyo bintu warabikoze narabikoze narabikoze umuntu wakoreye bwa mbere acyariho uruzahari ndahazi yakwemera kutuganiriza yakemera komeza utubwire nuko nyene ubu uteye igiti ngo uteye ipasi ngo ndi gutera ipasi avuye ku kazi araza atinzanira ya myenda wateye ati nayanuriyemo hariya yose niho irunze mu gatete kayo kandi iteye ipasi mabuje ipasi nayiteye ibintu byose ntabwo ubona ko bimeze neza yambaza ipasi wayiteye ngo nkwereke uri kubona ibintu byose bitameze neza wayiteye hehe namubwiye imyenda wateye yirinda mubwe mabuje ipasi nayiteye kandi nayiteye neza nzajya nyivomerera humura ntago izuma n'ukuri arebye igiti arakibura mweretse aho nateye rwose n'ukuri pe uwo mumama yagiraga umutima ukomeye kuko ntabwo yahise anyirukana ahubwo yaranyicajije aranganiriza arambwira ngo nimubwire ikiri gutuma nyine mbikora nyine nise mbona babaye nanjye ndaturika ndarira ndavuga ejo natetse ibidegedebye none n'uyu munsi mutemeye ururabyo none ko agiye guhita anyirukana n'amafaranga y'abandi narayabona ndarira ndambwira n'ukuri mbabara ntabwo rwose mbizi narakubeshye ntabwo nzi guteka niyo pasi sina nayizi sinzi nukisi ahubwo umukobwa Jeannette niwe wambwiye yuko ibintu byose uzajya umbaza nzagenda kwemerera rwose mbabarira none se ntabwo uzi guteka namwe ntabwo nzi guteka none se ipasi sinari nanayibonesha n'amaso ngenzi ko ipasi ari iriya nateye nkanakubura ibintu byose bimeze neza arambwira ati noneho rero urahitamo unkurere nk'umwana wanjye nkuzanireho undi muntu uzajya ugufasha akakwigisha akazi noneho ubundi umenya akazi neza ku buryo n'ahandi uzajya gukora uzajyayo nyine ukazi umumama ndamubwira ati rwose pe amafaranga yihorere ariko uzambabarire ninjya gutaha uzamo 15,000 ngurere n'ikote rya nyogokuru ndimushyire kuko byose nari nabimuganirije ndabyibuka icyo gihe nahabaye nk'amezi 6 ngiye no gutaha ari njye mbimusabye ninjye namwinginze ndamubwira ati wambabariye ukanyura ko numva nshaka gutaha aracorera njyane iwacu ariko mu kutaha uwo mukobwa banzaniyeho wo kunyigisha akazi yaraje aranyigisha mwiyumvamo nyine akajya anyigisha gufura akanyigisha gutera ipasi akanyigisha guteka turakundana
bigera aho ngaho nyine kwa ko we yarazi nyine icyamuzanye we banamuhembaga 15 ngiye nta kintu bamemba bigera aho ngaho arivumbura ariko muri uko kwivumbura nanjye aranyoshya arambwira ati twigendere kandi we ko bataguhemba nugenda ari bwagorekeze bakugeza iwanyu banaguhe n'amafaranga tangije ndamubwira ese nitugenda wowe urahita ujya hehe kwako nari naramukunze cyane rwose pe ambwira yuko nituzanahava azandangira n'akandi kazi numva ko nyine ubuzima ari ubwo nuko muri iryo joro mbwira uwo mama rero mama Sheila ndashaka gutaha yego tise ko ushaka gutaha kare barankundaga cyane bakundaga kuhagera bakashaka ngo mbasetse nyine bambonamo nk'umunyabitwenge nyine ati ego ko tikorodi turadusetse uyu munsi pe yego bakazana abashyitsi nyine bakanyicaza mu bandi bana nyine babo nyine tukaganira twese pe uwo mama yaranyikundiye cyane arafata ajya kungurira imyenda myiza na ya makora arayangura na amapantaro buri kimwe nifuzaga nyine arakinguriraga yego nuko turangije aranegera nawe turi kumwe turatahana tugera mu rugo ngiye kubona mbona 60,000 nyogokuru nyogokuru wanjye arishima pe muri uko kwishima nyine mbwira mama Sheila yuko naratari ko nzabanza nyine nkabasura amana kaga telefone karasharamye yego mami wacu ndahahama hashize nk'igihe maze kugira imyaka 14 nibwo wa mukobwa Goreta yajyaga amamagara kambwira ati ubundi wazi Kigali ibintu bimaze kugenda neza tubona arakodesheje noneho noza tuzibanira ti rwose ubu ngubu nawe wahiga amafaranga yawe ataramwe wakubwiye ngo urasoroma ku giti ukayahiga ukayabona ati kandi ngewe none nasa mu rugo ngenza agenda guhemba 15,000 nk'ibyo nanjye bamembaga numva nkandagiye mu yindi ntera yego arananegera ndaza tubanza kuba hariya Inyamirambo mbiwe ariko ni mugoroba akajya yigendera nimugoroba akajya agenda nkajya kumukingurira saa 3 nkajya kumukingurira saa 4 saa 8 akabaratashya atanye n'umugabo ubwo ubuzima bukaba ari ubwo maze kumuma amavuta y'amazi ndi nayisize nakeye agasatsi yatangiye kunsukisha ndi gusa neza tise wazaje nka gusohokana turasohokana nyine njyana ahantu angurira agafanta ndakanywa maze kugira mu myaka nka 14 gutyo tubere twaraje yego iryo joro tujya ahantu bari kubyina cyane barabyina ndishima aranyura bukeye bwati se waretse tugasubira nayo turajyana nanone angurira iyindi fanta barishima bagira batete se wasomye no ku nzoga inzoga ho ya tuzayinywesho mu rugo ayizana mu rugo namwemereye kuyinywa ndetse ananamemba ukwezi kutari kwanashira akajya amemba ukwezi kutari kwashira haza umuntu akansigira 1,000 haza undi akama 2 tahubera injiji rero tubona gukira umukozi wanjye ahubwo shaka amafaranga nawe uzamenye gukodesha iwanyu uzanabakize ndetse nawe uzanakiri ubwo rumaze kugira imyaka 14 yari yuzuye rwose kuko nari mbyerutse neza nari natangiye kurya ku muceri ibintu biri kugenda neza nakeye ubwo nyine tukajya tujyana mu kabari nibwo nanjye kujya anzanira umugabo tukajyana nimba baramuherezaga n'amafaranga menshi akama 5 azundi akamereza 3 tubwo ayo mafaranga navuyemo ikanzu nanjye atubuzima n'ubuhubwo ubwo nyine amafaranga maze kubona yuko inzira iyo ngiyo maze nanjye kujya nijyana mu kabari maze gushabuka nyine n'abintu byo gusubirana iwacu ngitekereza nyine kuraruka biba byarangiye biba byabaye ubwo ndaje inzoga nurazisomaho narazinyweye sinakubwiye uko no mu mabuja wanjye byageze akamenyereza ukuntu nagiye kumuhahira nomye imbuto amubwiye nyine akama amafaranga ngo ninjye kumugurira imbuto byamubabaje nyine akabati kari kwera arambwira ati ngaho hita ugenda ujye kungurira imbuto
ndagenda ntese imbuto Kigali uyu muntu kwandushya kuko sinabonye ahinga nta mbuto nta bire ndi kubona afite ndamenya ari y'ibishyimbo maha ubwo buri wese wumva imbuto ari imbuto nyine gutera nyine ndamenya ari y'ibirayi ahantu ahinga koko ko ntawonzi ndamenya ari ibiki ati byo kungurira imbuto ariko ndangira umumama njya mugezeho ndamubwira ati rero mama Sheila arambwiye ngo imbuto nziza nyine kuko numvaga namubabaje nyine nagiye kumugurira imbuto nyine nanjye nshyiraho nziza yego imbuto nziza nimba ari ibishyimbo me byiza nimba ari ibirayi me byiza hano rero ibyo ngibyo nabyo ducuruza ariko rero mama Sheila ibintu aza guhaha hano ndabizi namubwiye rero reka muhamagare mubaze namubwiye mabuje ndazana izihe mbuto ko mbona hano hari ibindi bintu nazi nta birayi bihari nta n'ibishyimbo bihari ndamenya yarahinze imbuto warahinze iyihe nabiri arambwira ati nyamara mukobwa unshaka ka 8 nibwo nyine yahise asobanukirwa yuko nta bindi bintu nzari nahahera nganiriza yego kuko nahise nekereza imineke bahise bampakirira imineke bampakirira ibinyomoro bampakirira amatunda nyine ibintu nyine byinshi kandi ibyo byose nayobonaga munsi y'urugo iwacu tubirira ubuntu ibitoki iyo mineke banomye babitara mu rwina bakaduha imineke tukirira bisanzwe nari narabona nyine babicuruza yego ubwo nyine ako nakora nibagiye kukubwira ukuntu nyangeze nyine aho nahise nangira nyine ubuzima maze kuva mu kazi ko mu rugo numva yuko hari ubundi buzima aho wahikuye gute aho ngaho h'imbuto ukagenda ukabaza uti ko imbuto byifashe bite waje kugiye gusubira imbere yayo wari ugutumye gute aho kuri izo oya nahamagara yari yaramaye agatelefone nyine ariko muhamagariraho uwo mumama yarambwiye ko imbuto mama Sheila ajyana nziza atari ibishyimbo n'ibirayi ni imbuto bwoko cy'uri kunsaba ndamubwiye ngo nareke mubaze ndamuhamagara mabuje aransobanurira arambwira ngo ni mumuhe kuri telefone bavugane yego nuko nyine baravugana mbona mpakiriye imbuto nyine izi z'i Kigali nyine bazimushyira ariho nyine yahise ananahera anyicaza akanganiriza nkamubwira ukuntu naje i Kigali nyine akabona yuko nashutswe natari nzi ibyo ngiyemo yego akahita aheraho yuko atazajya amemba akanzanira uwo mukobwa ari we twatangiranye nyine tuhava bikarangira yongeye kungarura tugiye nyine dutangiye ubundi buzima bwo kujya turara mu kabari ubwo buzima bwo kurara mu kabari mwabutangiye ryari ubuzima bwo kurara mu kabari twabutangiye 2015 mwara akabari ka mbere mwarayemo karakaye mu agace ari Nyamirambo ni bari muri ni Cosmos ku myaka ye 14 14 Cosmos oya ni hano haruguru ya Nyabugogo hari ahantu hano ubu basige bahita kuri La Frasheri mbere hari akabari rero kurcyo nyene abantu bose nyene ariho baza nyine ubwo ko hari iryo joro ni buryibuka ryari joro rimeze gute muri iryo joro yego ari muri weekend ari kwa gatanu ni nabwo nyine uwo mukobwa yabanjije kunzana amangurira agafanta ubundi bukeye bwari kwa gatararazangurira kandi gafanta ku cyumweru nibwo yatangiye kumbwira ngo ninige no kunywa n'inzoga ngo nibwo nyine nzajya nangira nyine kuvugana n'umugabo ngo nasoni mfite nyine nta kibazo ubwo nyine inzoga nibwo tuyinyweyeho ubwo inzoga ya mbere wanyweyeho yari iyihe niba ubyibuka neza ni Knowless ni Knowless yazanye Knowless yazana na Mitsingi nsomye kuri Mitsingi ibimubirizi nsomye kuri Knowless iyo akajyana nayivanga na fanta nkumva nyine ni ibyo ngibyo kutamenyera inzoga nyine mita nsinda nyine niko guhita nshira isoni tukagenda mu kabari niba ukizinduka ukajya ku kazi kawe ukicara ugategereza abakiriya 20 cyangwa 30 ku munsi menya neza ko nta kazi urimo hari uburyo nzi bwizewe benshi bari gukoresha ninkubwira bizwi nka GBM cyangwa se Global Biomagnet untega amatwi neza nkwibiri byiribanga
ubu ni uburyo bwihariye tukubakiramo website igahindurira agakino muri business yawe. Game changer, aka kantu se urakumvise? Ibi ntabwo ari amakabya nkuru, ahubwo n'ubuhanga bw'inzobere mu gucengera ibijyanye n'iyubako ry'imbuga nkoranyambaga zicururizwaho hifashishijwe ubumenyi mu byitwa social dynamic algorithm, aho umukiriya amurikira abatuye isi ibicuruzwa bye mu kanya nk'ako guhumbya abakiriya bakisuka. Ibi bizagufasha kugeza ibicuruzwa byawe ku bantu barenga miliyaridi 7 zituye umubumbe, byose bikorewe kuri smartphone yawe cyangwa se mudasobwa. Ubucuruzi bwose waba ukora, ubu buryo burizewe kandi burakora. Ndakurahiye, abakiriya baturutse imihanda yose bakora order ku bicuruzwa byawe. Nje rwose ibi bintu nzi abantu babizi neza kandi babasha kubigukorera aho waba uri hariho hose, haba mu Rwanda cyangwa se mu mahanga. African Digital Opportunity Initiative, bahamagare cyangwa ubandikire kuri 0796 83 83 56 nyine numva inzoga zibaye uburyohe. Muri icyo gihe mfite imyaka 14. Yego. Birangira umukobwa tubanye turarutse umva ndararuka nyine birenze nyine kwa ko nari mfite ubushyuhe bwo kwishakira amafaranga. Numvaga yuko nyine nta kibazo, gahunda ari yo gushaka amafaranga kandi numva ko nzanayabona kuko nta mafaranga nasubizaga inyuma. Nta mafaranga nasubizaga inyuma kandi amafaranga kenshi ni nawe wanayansabiraga. Kuko twabaga turi kumwe n'inshuti yanjye nyine twicaye, akaza abahungu kwa ko we yarabamenyereye, tukabaganiriza tugashiduka twabaganirije turi kugenda mu rugo. Nose ubwo mwabaganirizaga gute we kuri iyo myaka? Waganirizaga gute iki umuhungu kweri? Nyine baramubwiraga ngo koreta kano kana ni keza, nanjye ngaseka. Kano kana ni keza, nanjye ngo noneho bambwiye se nako kari mu kazi. Kari mu kazi kuko uwo mugabo yitwaga Koreta. Yarandekuye ameze neza cyane rwose. Nta n'umuntu wakekaga yuko iyo myaka nari nanayifite, kuko yari yaranambujije no kuyivuga. Arambwiraga ngo mvuge ko mfite 19. We yari afite ingahe? Yari mukuru kuko yari yaranabyaye. Uwo Koreta yari yarabyaye. Ubwo nyine nimba bari bamuhaye nk'icumi yamaga 2. Nimba baramuhaga 5 yarambwiraga ati nyine ni 1000 tugiye kugenda turye tunywe tugaruke. Tukarara mu kabari gutyo. Umukobwa rero 2017 nza kuzashwana nawe. Mupfuye iki? Twari dupfuye umuntu twajyanye ahantu i Rwamagana. Tugezeyo njyewe numva yuko twahagurutse ambwira yuko ngo umuntu agiye kumanga 9,000 nkaryamana nawe. Noneho nawe akambwira yuko ngo bari bumuhereza 9,000. Noneho uwo mugabo wiwe bari kumwe kwa ari nge nari mutonya ndi nakana. Uwo mugabo bari kumwe yari yankunze, n'uwo turi kumwe nawe yankunze. Noneho uwo bari kumwe yafashe nimero yanjye mu kimbo cy'uko amwoherereza kuri telefone y'amafaranga, ayohereza kuri telefone yanjye. Noneho we yohereje amafaranga arenze ayo ngewe nakoreye. Ubwo yakoreje angahe? We yamwohererejeho amafaranga 70,000. Ngewe uwo mugabo amereza 9,000. Noneho Koreta araza anyaka telefone. Ndamubwiye se ko uriya mwari muri kumwe akoherereje 70,000, ngewe bakamereza yangaya kandi bambwiye ko turacyura amafaranga ngana, bimeze bite? Ngo hubwo ngo nari nguri yakoherereje ngo harimo ngayo ngo turakuraho ngo kubera ko ngo nyine ngo umuntu ngo amuje nawe ngo nari nabanje ngo kumanga 30,000 ngo ubwo nyine uri kumva ko ngari 20 urasigarana. Umukobwa nibwo nyine twahise dushwana. Ndamubwira yajyana utayajyana nago ndongera kuguma iwawe. Kwa ko nubundi twaryaga kubera yuko twajyanye ngewe nawe, niko nge nabibonaga. Kuko iyo najyanaga hano nawe najyaga mu rugo mbere yiwe, nkabona umugabo mbere ye. None amafaranga uwo mugabo amaye akaba ariyo tuza kuguramo inzoga zongera kutwinjiza mu kandi kabari.
nagera no muri ako kabari nkongera nkamutanga kujya mu rugo. Umukobwa nyine mbadushwanye gutyo amafaranga kwako nyamara kunywa inzoga nabaye nyene nahise numva ko nyene ndi umuntu ufite imbaraga ukumva nari maze no kumenyera i Kigali nkabura n'umukobwa kantimbura nabura nunda bikagenda gutyo nyine numva ko maze kwiyumva noneho numva nta n'uwanankubita. Umukobwa nanjye ndamubwira ati noneho igihe wancururije kirahagije nanjye icyo nicyo gihe cyo kugira ngo nanjye nicuruze ku giti cyanjye. Iyo jambo rarimubwiye namubwira ati warakoze kunyigisha kuko twahuye nawe urumva navuye iwacu niga mu wa kabiri nazi gusoma no kwandika none no kubara nta n'ibyo nzi none utangiye kubona amafaranga nangiye kubona amafaranga n'umubare wayo ndi kuwumenya. Namubwiye warakoze kubana nawe imyaka ingana gutya ngurira imyenda na yandi mafaranga nibuze ngewe mbona ku giti cyanjye ngine ayo mafaranga nabonaga yose yarambwiraga ati Korodi nukwiyatsa no kujya munda tukagura imyenda tukambara kugira ngo tubashe no kwinjira no mu kandi kabari nyine gasobanutse. Nimba mfite nk'ibihumbi 20 yose nkayamuhereza nyine akajya ku shoppingira. Amafaranga yose ari ayo kugura imyenda nayo kugura ibiryo n'inzoga. Noneho umukobwa amafaranga bitewe nuko narakoze nyine yabona yuko ngize ndi kugira amahane namwe none nandwanye ndakudiha igihe wancururije kirahagije ubone icyo gihe cyo kugira ngo nicuruze nanjye ku giti cyanjye amafaranga nayo nguhe ngiye kuyashoza mu buzima nanjye nimenye. Bitabaye ibyo ngibyo rero wijyane se ndasubira iwawe. Ubwo niki cyakurikiye umaze kumubwira ayo magambo? No kugiwe ntago nagiyeyo narabyihoreye ubwo mamagara nyine abahungu twari inshuti ndagenda njya kurara muri abo bahungu ndangije mfata ayo mafaranga njya kuyashingamo geto nangira ubuzima. Geto ya mbere wagiye muri iriya mafaranga ngahe? Nagiye muri geto y'ibihumbi 15. Hehe? Ari Kimisagara. Ugutangira ubuzima byari byoroshye se byari bimeze gute utangira? Nyine mu gutangira ubuzima ntabwo byari byoroshye kubera ko uwo mukobwa twagendanaga we bitewe n'ukuntu yarazwi twajyanaga mu kabari banamuhamagara nkumva yuko nyine tugiye kwisanga. Noneho mu gushinga geto bitewe n'uko twe twanashwanye ubwo nari mbaye nk'umuntu utangiye ubuzima bundi bushyashya nkaho natanazwe. Hagiye amafaranga nyaguramo akamatera utubasi utwombo ubwo nyine yatangira nkajya njya mu kabari rero najya mu kabari. Ubwo ufite imyaka ingahe? Wagiye muri geto ufite imyaka ingahe? Nagiye muri geto mfite imyaka 16. 16. Uratangiye ukajya ujya mu kabari? Natangira nkajya njya mu kabari ubwo nagiye mu kabari kuri uwo munsi nagiye muri geto njyenyine. Umukobwa bankubise ibuye bene hano subira mu rugo n'amafaranga njyanye nyene babahungu aribo baze nyine tukaryamana ku busa akaba aribo bangaburira. Ndwara igikomere ubundi nsubiyeyo baramfunga. Bagufatiye he ubwo? Bamfatiye hari ya Frasheri. Baramfunga. Bagufungira he? Gikondo. Namazemo nk'ibyumweru 3. Mvamo ndagenda nsanga n'ubundi baranyibye biba ngombwa yuko nongera gusubira kwa wa mukobwa. Ndahabambanza kumera agasatsi gakenya ubwo n'ubundi ndongera ndagenda kwa ko umukobwa barongeye banamutera n'indi nda. Uwo mwabanaga? Ntago we nambaraga ubwo muri icyo gihe yari afite. Ubwo nyine nibwo nongeye gusubirayo ndongera ndagenda ndahiga nongera kubona amafaranga n'ubundi kwa ko nari natangiye gutekereza kujya muri geto njya muri geto. Amafaranga washakaga gute? Nashakaga amafaranga gute? Wakomeje n'ubundi wa mwuga cyangwa? Nakomeje wa mwuga njya mu kabari nkashaka amafaranga umaye 2 umaye 1,000 umaye 3 umaye 5 tukararana. Numvaga ko nayo ndahitaho kuko numvaga yuko nshaka kwibana. Ubwo nyine ubwo ku myaka yawe ingahe? Ibyo byose byabaga ku myaka 16. Ubwo amafaranga bitewe n'ukuntu nayabonaga nkayabika
kandi mbere narabanaga na ko leta nakora amafaranga tugahaha bitangira kugenda nabi natanga asanga yakinze yanyaka amafaranga nkamubeshya ko nayo mfite aranyirukana ndagenda n'ubone nkodesha inzu icyo gihe nari mfite 30,000 nkodesha inzu y'ibihumbi nanone 17 ukwezi kumwe barankundira barakwemera ngura akamatera kawo kaziyo nyine n'ubundi akaba ari kunjya ndyamaho ngo nyine nkongera ngakokobeka ngakora akazi ubwo ariko nyine mbere y'uko kujya muri ubwo buraya nanze ko bajya banyita Claudine niyita Niki wita Aniki nazagira umuntu murana wari uw'iwacu nyine agahita agenda avuga ubwo abantu barakwazaga ngo witwa ndwe tuvuga ngo witwa Aniki ubwo nyine ubuzima nyine ubwo ngubwo bwo kuba muri ghetto butangira gutyo yego na n'ubu ndacyari kuba muri ghetto n'ubu ba muri ghetto n'ubu ndacyari kuba muri ghetto nyemerera ngusubize inyuma gatoya ubwo muri icyo gihe ujya kurara mu kabari hari kuwa gatanu watubwiye ko wari utangiye gupfundura utubere utangiye kuba nk'agakumi abagabo nyine bagushabukira bakureba bagira gute bwa mbere uryamana n'umugabo mwaryamanye gute byagenze gute urumva uracyari muto wenda ntunabizi ko ibyo bintu bimera wowe mu mutwe harimo gushakisha amafaranga kandi biciye mu kuryamana n'abagabo uwo munsi iryo joro ryari joro rimeze gute cyangwa uwo munsi byari bimeze bite uwo munsi ryamana n'umugabo bitewe nuko nyine uwo mukobwa twabanaga kandi afite gahunda yuko nubundi akazi ari gukora nanjye ariko nzakora ibyo yakoraga byose yabikoraga ndeba akaryamana n'abagabo ureba se nyine twaryamaga ku buriri bumwe ibyo akora akabikora n'ubundi azi ngo nasinziye ariko ntabwo nabaga nsinziye naramurebaga ubwo nyine muri iryo joro njya guhura n'uwo mugabo bwa mbere nibwo yari yatangiye kumbwira ngo nsome ku nzoga nari nasomye ku nzoga nyine naje amangutse nyine kabaye yego kari kabaye ubwo nyine nibwo naryamanye n'uwo mugabo bukeye bwaho sinasubiyeyo arambwira nyine ngo niko nyine mu buzima bigenda niko bimera ugomba kongera ukanywa inzoga ejo bundi noneho ntiwagize igikomere ntiwababaye ntiwarize urumva ndi kukubwira ko natongeye gusubira mu kabari ngo nongere kubonana n'umugabo narabyanze ahubwo nyine hashizeho nk'iminsi arambwira nyine uwo munsi bamuhaye 20,000 yose arayama arambwira ati dore amafaranga yaguhaye singaya gute uri kwanga kujya gukora akazi kandi kari kutugaburira yego nyine urababaye nibyo pe ndabibona ariko rero gira nomara koroherwa dusubire mu nyuma yo gukoresha imbaraga nyinshi ukagera ku nzu y'inzozi zawe wifuzaga harabura ikintu cy'ingenzi icyo kintu ni ibikoresho byo mu nzu furnitures intebe zo muri salo salle à manger ibitanda n'amatera zabyo utubati two mu byumba intebe za jardin n'iza balcon yewe n'ibikoresho byo mu biro tubakorera intebe y'ibitanda n'inzugi tukabakira n'ibikoni bigezweho n'ibindi bikoresho mushaka mwe banyamahoteli na za apartment umwihariko wacu nuko iyo mutugannye tubibakorera muri design yose mwifuza ku bindi bisobanuka duhamagara kuri nimero 0783 337 8096